Nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi mudukurikiye hano kuri The Family 2050. Iyi ni inkuru y'akababaro ku muhanzi Burabyo Ivan wamenyekanye ku izina rya Ivan Buravan yitabye Imana mu rukerera rwo kuri uyu wa 17 Kanama 2022 aguye mu bitaro byo mu Buhinde aho yari yaragiye kwivuriza. Mu itangazo ryasohowe n'abashinzwe kureberera inyungu ze bahamije ko Ivan Buravan yazize indwara ya kanseri yari amaranye iminsi. Kuva yasohora indirimbo iheruka yise Big Time, Ivan Buravan yahise afatwa n'indwara atangira kwivuza tariki ebyiri Nyakanga uyu mwaka. Nyuma y'icyumweru ari kwivuriza mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal yaje gutaha. Icyo gihe yavugaga ko yiyumva nk'umuntu wakize, ariko nyuma y'iminsi mike hakiriwe indi nkuru y'uko yagiye kwivuriza muri Kenya. Kuva icyo gihe inkuru z'uburwayi bwe zakomeje kuba, ndetse umuryango we kenshi ugahamya ko icyo ukeneye ari amasengesho ku mwana wabo kurusha gutangaza uko ameze. Nyuma y'iminsi yivuriza muri Kenya, Ivan Buravan yagaruwe mu Rwanda, hatangira gutegurwa urugendo rwo kujya kumuvuriza mu Buhinde, aho yajyanwe mu ntangiriro za Kanama 2022. Mu rukerera rwo kuri uyu wa 17 Kanama 2022 nibwo byamenyekanaga ko yitabye Imana, aho bagize bati: "Tubabajwe no gutangaza urupfu rwa Ivan Buravan rwabaye muri iri joro mu Buhinde, aho yari yaragiye kuvurizwa kanseri y'urwagashya." Ivan Buravan ni umuntu wasakaje ibyishimo kuri buri muntu wese wari hafi ye. Yashishikarije twese gukunda igihugu cyacu n'umuco wacu. Ivan Buravan yavutse mu mwaka w'1995, avukira ahitwa i Gikondo. Se yitwa Burabyo Michel na nyina akitwa Uwikunda Elizabeth. Ni bucura mu muryango. Amashuri abanza yayigiye i Gikondo ku kigo cya Le Petit Prince, ayisumbuye yakomereza muri Ame des Enfants na La Colombiere. Yahise akomereza muri Kaminuza y'u Rwanda muri Koleje yigisha ubucuruzi, itumanaho n'ikoranabuhanga. Yatangiye kuririmba mu mwaka w'2009 akiri muto, kuko yari afite imyaka 14 gusa. Umuziki nk'umwuga yawutangiye ku mugaragaro mu mwaka w'2016. Abanyarwanda nabo baramwikundira, bakirana yombi ibihangano bye. Yaririmbaga injyana zirimo R&B, Soul na Afro Beat. Indirimbo ya mbere yakoze yamenyekanye cyane ni iyitwa Urwo Ngukunda, yahuriyemo na Uncle Austin. Nyuma akurikizaho Malayika, yahogoje imitima y'abakunda umuziki nyarwanda. Ni we muhanzi wenyine wo mu Rwanda wabashije kwegukana igihembo cya Prix de Kovati Arafi mu mwaka w'2018, bimuhesha amahirwe yo gukora ibitaramo hirya no hino ku isi. Mu ndirimbo yakoze zatumye arushaho kumenyekana harimo nk'iyo yise Cyber, Garagaza, Oya, Just the Dance n'izindi. Alubumu yaherukaga gukora niyo yise Twaje, mu gihe indirimbo ya nyuma asize niyo yise Big Time. Abakunzi b'umuziki nyarwanda, abahanzi bagenzi be bo mu Rwanda no mu mahanga, abanyepolitike, abanyamakuru n'abandi bose bashenguwe n'urupfu rwe, aho buri wese ari kwifuriza Ivan Buravan kugira iruhuko ridashira. Iyi ni The Family 2050. Kora subscribe wowe wabashije kubana natwe.